Harahiye, harahiye, harahiye. Kora subscribe, ni wa muhungu wanyu wa Rezito 50 nk'ibisanzwe kabisa. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi bijye bikugereraho. Iyo ukoze subscribe, icyo udufasha, icyo bigufasha no kugira ngo ibiganiro dushyizeho bijye bikugeraho mu ba mbere. Kandi nanone nagusaba noneho gushishikariza gukora subscribe, kuko hagiye gushya aho tugiye gutangira gucishaho filime y'uruhererekane kabisa. Hano ifite episode zigera mu 10. Nagira ngo rero nkushishikarize gukora subscribe kugira ngo filime nijyaho ujye uyibona mu ba mbere, cyane ko guhera ejo ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa kane episode ya mbere irahita ijyaho hano kabisa. Ku isaha y'i saa 7 episode ya mbere irahita ijyaho. Ni filime ivuga ku mugore udakunda nyirabukwe kabisa, aho aba babana mu nzu imwe ariko atamwifuza ko babana mu nzu imwe, yifuza ko umugabo bamwirukana. Ariko kubera ko yari yabuze icyaha yamushinja kugira ngo umugabo we amwirukane mu nzu, yamugeretseho ibyaha, amukorera, amugambanira kugira ngo yirukanwe. Ariko filime muzabireba neza, ijya kurangira umugore yamaze gufatwa. Kora subscribe rero.